people, nk'ibisanzwe ni Habimana Jean D'Amour, turagarutse ngo tubane mu makuru y'imikino agiye atandukanye. Rero hazindutse havugwa isezera rya Vinicius Junior, akomeje kubera amenyo ya ruguru umutoza we Carlo Ancelotti. Biravugwa ko umutoza wa Real Madrid Carlo Ancelotti yakuye amaboko ku mukinnyi we Vinicius Junior kubera kwanga kumva amabwiriza igihe ahawe ibihano. Umutoza Carlo Ancelotti yarakajwe cyane nuko umwe mu bakinnyi be Vinicius Junior yanga kumva inama ze zo kujya aca bugufi mu kibuga. Uyu mukinnyi amaze guhabwa amakarita atatu y'umuhondo mu mikino irindwi kubera imyitwarire ye idahwitse, cyane cyane kuvugurura ibyemezo by'umusifuzi, cyane ko mu mukino watambutse ubwo Real Madrid yakinaga na Alaves FC, Vinicius yitwaye nabi birangira acyuye ikarita y'umuhondo. Uyu mukinnyi rero yabonye iyi karita ku munota wa 29 kubera kwitwara nabi mu kibuga. Si ibyo gusa, kuko na Lucas Modric mwakunze muri benshi nawe yahawe impanuro asabwa gushyira hamwe, ariko byakomeje kugorana, aho iyi kipe ya Real Madrid imaze kubona amakarita y'umuhondo agera ku icyenda ahabwa abakinnyi bayo bazira kutumvikana cyangwa ngo bumvire umutoza wabo. Ni kenshi umutoza Ancelotti yagiye arengera Vinicius, ariko aho bigeze akaba abona ko bimaze kumurenga. Gusa biravugwa ko bagiranye ibiganiro bombi ariko ntibigire icyo bitanga, n'ubundi uyu mukinnyi akomeza kwitwara nabi. Urumva ko rero bigoranye. Nyuma y'umukino wari wahuje Real Madrid na Alaves FC, Ancelotti yaganiriye n'itangazamakuru, yagize ati: "Amabwiriza yarahindutse kandi tugomba kubimenyera, tugomba kwirinda imyitwarire mibi, ntabwo ari byiza, tugomba guhuza twese tugashyira hamwe." Biranavugwa ko rero ko bagenzi ba Vinicius nabo batishimiye imyitwarire ye, cyane ko ngo bimaze igihe kinini, ndetse ko banamushakiye umuganga umuganiriza bikanga, n'ubundi akaba agikomeje gushotorana muri ibi bihe. Uyu Vinicius iyo aza guhabwa ikarita ya kabiri muri uyu mukino bakinanaga na Alaves FC, yari guhita ahagarikwa ntazakine mu mikino wenda kubahuza nta mukeba wabo Atletico Madrid byari kuba ari igihombo gikomeye kuri Real Madrid, cyane cyane ko Kylian Mbappe amaze iminsi afite ikibazo cy'imitsi. Uyu mukino warangiye ari ibitego bitatu bya Real ku busa bwa Alaves, kuri bibiri bya Alaves. Guys, mbashimire ko mukomeje gukurikirana Habimana Jean D'Amour, mukomeze mugire ibihe byiza mukora subscribe, tubane mu biganiro bikurikiye.